Yes, ni bwa busesenguzi bwacu hano kuri Sport News TV. Ibiganiro bimeze neza kabisa makuru y'imikino agenda yagezweho hano mu isi ya sporo mbana yabakusanyirije nkaza kugira ngo abanyabahereze. Iyi nkuru y'uyu munsi yo ntago isanzwe. Uyu munsi naje muri transferi ziri kubica bigacika hano mu gihugu cy'u Rwanda zose nta handi wazigura. Kuri Sport News TV. Kanda subscribe utarayikanda ubundi ibiganiro byanjye byose amakuru yanjye yose udiyabonera ku gihe. Bose nta kindi kintu nakubwira. Okay, uyu munsi transfer inkuzaniye nta zindi ni transfer ziri kuva mu ikipe ya Rayon Sports no muri APR. Izi transferi ntabwo zisanzwe. Icyo nakubwira we kanda subscribe ubundi ngaruke mu kanya twanzwe n'ikiganiro cyacu. Yes, nta gutinda kabisa mba nahageze nk'icyamamare OG Babalao. Yes, iyi ni Gapapu bakunda kuvuga ngo Gapapu mukumva iyo ntago isanzwe. Rayon Sports iteye Gapapu idasanzwe ikipe ya APR. Nimvuga Gapapu wumve ko ari Gapapu nyine yayindi yitwa Gapapu. Ati byagenze rero. Yes, ubwo ikipe y'igihugu Amavubi yavaga muri Mozambique maze gukina ikipe ya Mozambique yes ubwo bakiniraga muri Afrika y'Epfo. Yes, abakinnyi nkuko bisanzwe baragarutse bagaruka hano mu gihugu cy'u Rwanda. Umwe mu bakinnyi ba APR ndaza kukubwira yaje kuba yavuga yuko cyangwa yakwanga kongera amasezerano mu ikipe ya APR. Iyi nkuru ehwana yo ntago isanzwe. Ati byagezwe rero. Yes, ubwo abakinnyi bagiraga ku kibuga cy'indege hari Kanombe hari mu masaha y'umugoroba kabisa ndabireba neza hano kuri kamera yanjye. Yes, abakinnyi batatu harimo Kwizera Olivier ndetse n'umusore bita Ruboneka Jean Bosco n'undi musore umwe ntari kwibuka neza. Yes, abakinnyi bamwe mu bantu abatoza umutoza w'ikipe ya Rayon Sports yashatse abantu baza guha indabyo aba bakinnyi. Icyaje gutungura rero nuko umwe mu bakinnyi bahawe indabyo ni umukinnyi w'ikipe ya APR. Izi ndabyo zari zisobanuye iki? Uyu mukinnyi bita Ruboneka Jean Bosco yahawe indabyo ariko abanza kushaka kuzanga ariko nyuma gatoya yaje guhita zemera. Ati indabyo zisobanura iki? Icyo nakubwira rero y'indabyo ikintu zari zibashe kuvuga ni uko zavuze ati ngwino mu ikipe yacu, ngwino hano urebe ibyiza by'ikipe ya Rayon Sports. Uyu musore yumvishije rero ko bashaka kumusinyisha indabyo yarazemeye azakirana amaboko yombi kabisa aravuga ati murakaza neza. Akantu kahise kabararo kadasanzwe kaje gutera abantu benshi urujijo ni uko umwe mu ushinzwe igura n'igurisha mu ikipe APR wita Eto hashize akanya gatoya nyuma y'iminota nka 15-20 yahise asesekara ni waje kwakira umukinnyi we ari we Ruboneka Jean Bosco. Icyaje kumutungura nuko yaje gusanga uyu mukinnyi afite indabyo ariko ntiyabyitayeho cyane avuga ati yaraganira na Ruboneka Jean Bosco ati bimeze bite ati nisaba kabisa ati turaza kuganira tubashe kuba twakumvikana. Amakuru nkesha ikinyamakuru ahangaha nuko Ruboneka Jean Bosco yatega papa ikipe APR yibwira yuko nta gahunda afite yo kongeramo amasezerano. Arabwiye ati mureke manze mve muri ikipe y'igihugu manze iri kipe y'igihugu bimanze birangire ubundi bindi tuzana tubiganiraho. Amakuru nkura Mundayisi nuko ubu ngubu tuvugana arimo yamaze kwemera ikipe Rayon Sports kazayikinira sezo itaha. Ubu ni ukuvuga ngo muri make ubu ngubu ni umukinnyi wa Rayon Sports. Abariyo mumeze mute ko mbona mwahagurutsera ndabona mudasanzwe ndabona igikombe cy'ubutaha mugifite kabisa ndabona ibintu mwabihagurukiye. Yes, Rayon Sports ni ikipe ikomeje kuntangaza muri iyi minsi y'igenda sinyisha abakinnyi benshi bagiye batandukanye. Yes, ndaje gatoya nkubwira indi satiferi ni kubice gacika. Ok,
weekend nta gutinda kabisa nta gutinda nk'icyamamare mba nese nigarukira yes Rio Sport yongeye yikoza hijye yikubita hino kubita ikayica kabisa noneho yikubishye mu gihugu cya Uganda ikipe ya VPs iragenda ishitura y'umusore umwe mu basore babica bigacikara mu kipe ya VPs mu gihugu cya Uganda uwo nta wundi ni Rubisi bya Ruhanga. Ubu tuvugana uyu nundi mukinyi Rayon Sports nawe yasinyishije ati yamusinyishije ishaka iki rero yamusinyishije uvuga yuko idakeneye kongera gutsindwa n'ikipe ya APR hehe ibi ngibi bigeta bintera ubwoba cyane ibi bintu ntago ngende kubyumva neza abasasenguzi bandi dufite mu mupira w'amaguru mutubwire ibi bintu murabona Rayon Sports ri gukora muri iyi minsi muri kubibona ute ngiye byancanze kabisa ngiye byancanze kwibutsa gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro n'ibisa n'ubusesenguzi bwose ngenda nkora mu rubuga rw'imikino nta handi wabisanga usibye no kuri Sport News TV we kanda subscribe ubundi tubane. Yes uyu musore nawe akaba ari umusore wamaze kwinjira mu ikipe ya Rayon Sports. Yes izi nizo transfer ebyiri nari ngufitiye ziri kuva mu ikipe ya Rayon Sports zidasanzwe. Yes nge mwumvaga kuri mikoro ndi Claude official kanda subscribe kuko nabikubwiye ubundi tujye tubana mu biganiro byanjye. Yes, ciao ciao. Naho utaha mu yandi makuru agezweho hano mu gihugu cy'u Rwanda.